jewe uko mbibona muri za mituwarite naho hari ibibazo ariko tugiye nko muri gakondo kuba ikiriho wari umugisha wo kumva ko gakondo twakagombye kuyifata nka parlema yacu n'ibyari zo ba histoire bagiye bakritika Adamu na Eva na ya nzoka nimba bakeneye kuja mu mateka ni gute umuntu w'impunzi azoza avuga ngo arakwa inka icumi mu mafaranga y'amadolari y'amanyamerika wenda utuye muri Canada doesn't make sense at all ibyo bintu ni ibiki umuntu acumbitse umuntu ntashoboye no kuyishura ariko ngo source ya income yiwe ngo ni urubuga gusa nobabwira ko muri sociology hari ikintu bita social capital uragabuye se tuvuge nk'amahoro na mituwarite n'urugero nikakujya kwimbwa n'ijambo ni abanyamurenge daboro bose batuye hamwe ariko rero kuhakunda numva njewe nta muntu wubwira umuntu ngo kunda so cyangwa kunda nyoko ngo mukorere ibyo asabwa izo nitegeko kera uzuvuka uri muri uwo mwenda kumbwira ngo wavukiye mu Rwanda sawa warahavukiye ariko si iwanyu iwanyu ni iwacu imuhira TV gihari ibyo ni izi n'indi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongo mani murenge ku mutima ndashaka mani ibyo ubona si byo gukina. Inshuti bavandimwe turabiyegereje, iyi ni Muhira TV kibisanzwe. Reka tubashimire bakunzi b'Imuhira mwe mudasiba gukurikirana ibiganiro byacu aho muherereye hose. Turabiyegereje rero muri iki kiganiro tugiye kubana namwe. Reka rero twongere tubashimire mwe mudasiba kuduhamagara muduha courage, namwe mudasiba kuduhamagara muduha ibitekerezo byiza by'uburyo bwo kwimprovingamo cyangwa se uburyo twokora ibiganiro bikabageraho neza. Tukaba tubashimiye. Rero aho bukeye mugira umunsi mwiza ndetse naho bwije mugira umugoroba mwiza ndetse n'ijoro ryiza. Uyu munsi rero turi kumwe n'umutumirwa wacu ari twambutse amazi magari tunyarukira Australia. Niwe rero turi kumwe rero reka rero umutumirwa wacu atwibwire ariko mbere yuko atwibwira tujye kurebera hamwe ibibazo biri muri community yacu dore ko twari dusanzwe dufite ibibazo z'umutekano muke mu karere aho abanyamurenge bari kwicwa ndetse turebere hamwe n'ibindi bibazo biri muri sosiyete yacu muri rusange. Rero uwo tugiye kubana nawe ni umuntu ndetse wabashije no kuba mu buyobozi bwo hejuru navuga ati za gakondo cyangwa se mu byahoze ari BGN urumva ko afiteho inararibonye. Rero reka rero atwibwire hamba tuja mu kiganiro cacu karibu watwibwiye. Murakoze cyane kudutumira muri studio zanyu. Amazina yanjye nitwa Jerome Rugaruza, ingabo y'icumbashwe n'Imana. Uye hano mu mirambizo y'isi ya Australia, ariko aho nakuriye ni mu Gatanga ku Bihuha. Ngira ngo izo zaba bihagije. Urakoze cyane. Ndakeka ibyo zaba bihagije. Ku Gihuha rero nimba uzubasha gukurikira amakuru yaho ubu nyine hameze gute nimba mushobora kuba muza amakuru yaho sinomenya n'uwo nabaza nayo utari amatongo ariko buri gihe mba mfite amafoto yaho gusa niyo nguma kureba buri kanya. Urakoze cyane. Rero uvuye Australia uvuye ku Gihuha uke mu bindi bihugu uhurutse Australia. Ibi bihugu byose umaze kugenda wabigereranya gute no ku Gihuha cyangwa se na kara karere ku misozi miremire? Ijambo rya mbere iwanyu ni iwanyu kandi ibihugu by'abandi ni byabene bunyine nubwo twahasanga byinshi kandi byiza wenda tutabonaga iwacu ariko hano naho
hari ibindi byiza by'iwacu natwe tutabona hano, kandi birahari, gusa tubivuze abantu ntibozumva, ariko birahari ku bwinshi, byinshi byiza by'iwacu twifuza ko twabibona hano tibikunda. Ku rugero ki imbuto z'iwacu zabaga ari organic z'umwimerere zidakeneye ifumbire mvaruganda, ntiwabigereranya n'ibintu za hano by'imiti. Ikindi iwacu harimiriye aho novuga ngo ubuvuzi bwacu bwaruye umwuka waho mwiza, ku buryo wasangaga abana bakura bakarinda b'abagabo batarwaye. Urakoze cyane. Uyu munsi rero kuko twamaze kubivuga ati tugiye kurebera ibibazo biri muri komunote yacu, dore ko tugize iminsi turi mu bwicanyi, twadukorerwa ubwicanyi sorry, nyuma y'ubwo bwicanyi hariho n'ibindi bintu umuntu abona akabona mu by'ukuri tago duhagaze neza ku buryo ni n'ubu bwicanyi waba udukorerwa dushobora kubuhagararamo neza, dore ko bumaze n'imyaka myinshi, ugasanga dufite ubushobozi, abantu bari muri Amerika bafite ubushobozi, umuntu yoshingiraho, abari muri Canada, mvuze ngo aba diaspora abanyamurenge dufite ubushobozi, kuko hari abatumirwa bamwe tugenda tuganira bagerageza gukubita imibare bakaza bagwa nko mu miliyoni w'amadolari ku kwezi. Ayo ngaho akaba ari amafaranga menshi abantu bubona akoresha mu kuzana amahoro batiriwe bafata intwaro. Ariko waje kureba ugasanga muri komunote yacu naho ni ngaho ibintu bitifashe neza. Wowe iyo urebye bino bintu ubibona gute? Wowe ubona duhagaze gute? Duhagaze neza, duhagaze nabi? Ni ibihe bibazo ubona bitagenda? Ni ibihe dushoboye, ni ibihe tudashoboye? Murakoze cyane mu nyamakuru. Ibyo mwita ibibazo ntabwo nje mbibona nk'ibibazo. Ubundi dufite ikibazo kimwe gusa, ibyo bindi byose ni ingaruka z'icyo kibazo kimwe. Dufite ikibazo cya crise ya leadership, ni ukuvuga dufite abanyapolitiki ariko tudafite abalideri. Sinzi nimba byumvikanye. Rero iyo crise ya leadership ni ukuvuga hari izo dusangiye n'abandi bakomeye, twese tukabura umulideri nyawe wotegeka igihugu neza kugira ngo abe yobasha guheza abantu uburenganzira bwabo no kubafata kimwe kandi uzokunda, ariko bikaturemerera kuko nta mulideri turabona. Ariko twabonye abategetsi, twabonye ndetse b'abanyagihugu, tubona abayobozi haba ku rwego rwa Kongo, ariko mu cadre ya komunote yacu nje uko mbibona, iyo tuvuga ngo ni ugutanga ibitekerezo cyangwa se gusesengura, ntibivuga ko ibitekerezo umuntu atanga ari ihame. Gusesengura ni nko gushakashakisha ikintu kiba cyatakaye, ukazukunkumura, ukagereranya ko wogwa kugisubiza. Nkuko urushinge wenda ngo rwatakaye nko mu carire cyangwa mu ishinge, bakavuga ngo ushakishe, uzugerageza gushakisha hafi aho ngaho kuzogeza, ariko uhawe ugenda nyine ureba uturi ahantu ukeka ko igisubizo cyoba kiri. Natwe ko turatanga ibitekerezo bitari ihame, ariko bikubita hirya no hino kugira ngo turebe ko twotinda tukazogwa ku gisubizo cy'ibibazo zacu. Jewe no kubwira ngo dufite abanyapolitiki ariko nta balideri turabona. Umulideri mwiza yoboneka yoduha umurongo mwiza wo kugenderaho, n'izo twita ibibazo bigatorerwa umuti bitatuvunye. Sinzi nimba byumvikanye. Wenda abantu bashobora kudasobanukirwa ati bashobora kuba bazi ko bafite abayobozi
cyangwa se abarideri ariko wowe ati nta barideri dufite, tuwobwibwa n'iki umurideri, cyangwa se umurideri arangwa n'iki, cyangwa se umurideri n'umunyapolitike batandukanye gute? Umulideri wese ashobora kuba lideri ariko atari lideri modeli mwiza cyane wo gutora ibisubizo ku bibazo abantu baba bafite. Reka nguhere bukeya ko urugero kandi nawe wumva. Umugabo bita Mose uriya wakuye ubwoko bw'Abisirayeli mu Giputa yari vre lideri. Kubera iki? Kubera ko yari afite ibintu byose umuntu akenera bitandukanye n'ibya bene wabo bose, ariko yemera kubiheba nubwo byari bimunejeje bimuhaye agaciro n'icubahiro, urumva ibwami, kandi yari no kuzabiragwa kuko yitwaga k'umwana nyine w'umukobwa wa Farawo, ariko arabisiga. Icyo ni ikimenyetso kimwe. Ikindi kiza kigaragaza kuko umulideri ari mwiza ni uko abantu bose bamwiyumvamo kuko abakunda kandi yavuga bagakurikira. Reka nguheze urugero. Twebwe twaragiye inka we ndibuka inka ni ya data wacu Mugabe yitwaga Insigabyambwa. Urumva ko ari amatungo igihe cyo gusura kigeze iyo sezo zihindutse yonyine yagaza yiyubwiriza ikazuka ikereke aho bazabasuhurira. Iyo yabaga itarahaguruka izindi ni ukumaza ikaryama mu kibuga. Ubwo si urugero rw'amatungo, ariko yonyine ibonye ko ibihe bihindutse iheshi irabaye yagaza yibwiriza kandi yahaguruka yagenda izindi zose zikayikurikira. Ni ahantu henshi nabaye mu bijombo naho bagiraga inkimu ngo n'inkoramutima bene wacu wo kwa Bukuru kugeza no mu Marunde. Hari undi mugabo witwa Munyakazi nawe yaragira inka ngo ni Ruhayintambwe iyindi ngo ni Ramvura. Ayo ni amatungo yayoboraga andi matungo ku rwego rw'intangarugero. Noneho umuntu akibaza ngo ese ni gute abantu batekereza bashobora kunanirwa gutekereza bene wabo kandi ari bo bari imbere. Noneho urugero ni uguha. Ubundi iyo ugeze ahantu hawe ugenda uzumenya uzureba ibintu byagiye bikorwa ukavuga ati kweri ahangaha hafite abayobozi bahitirirwa, nimba ari ikiraro, nimba ari ishuri, nimba ari ikanisa, nimba ari ngo, nimba ari ubuhinzi, ibikorwa byonyine bikakwereka ko hari umuntu nubwo utamuzi ariko yabayeho kandi agakora neza. None ugeze iwacu bunyine bakakubwira ngo uevaluwe abantu amusi y'ibikorwa bihari harashize niho wamenya ko dufite abanyapolitiki ariko ntabaride. Ku rugero dufite ba liyetena jenerali umuhana wabo warahiye nta muhana bitirirwa. Twagize abantu bagenda bakagera ku rwego rw'aba visi perezida ba repubulika ukamanuka ukagera ku basenateri ukagera ku baminisitire baba ku rwego rw'igihugu ukagera meme no ku rwego rwa provensi, kandi bafite inshingano zo gukora ibikorwa byemewe no gukorerwa iwacu. Tuvuge waba ushinzwe nka infrastructure ibikorwa remezo muri minisiteri yawe ukazarinda uvaho nta n'ikiraro cy'uruzi wubatse iwanyu ukavuga ngo Imana n'abantu bazakwibukira kukiwa. Ikindi lideri mwiza azayicara arangiza imbere ubwoko buhabugana agatangira gushaka ibisubizo batarahagera. Urugero ni uguheza muri politiki cyangwa turebe mu gisirikare, ninde muntu w'umulideri wacu wari wibaza ngo umusirikare wese dufite ko arengeje imyaka 50 kazoza kacu kazaba kacu? Yego nta n'icyo kinini bahaba dukorera aho ubu nyine njewe niko mbiharuye mbifata nk'aho bahabakorera igihugu ba shebuja na bizinesi zabo n'imiryango
kandi ndabumva kandi mfane nobataho. Impamvu mbumva ni iki? Ko umuntu wagiye mu gisirikare afite imyaka 18 muri za 90 agahangayika. Intambara ya mbere ya 90 na kane bagafata igihugu bagasanga hicaho bakambuka 96 bagafata Kongo abayifashe bakayibambura ububasha bakabusigira abo batsinze bikamburiye Fatupu bikabyara intambara 98 igatangirira muri este ya Kongo kuko ya 96 yari yaratangiye kukanihura ikarangira Sun City biranga bagenda bagerageza none uno munsi wa none basanga nabo abana babo uko barakura kandi bakuru ubwabo so bamuhaye agaposti uno munsi wa none ukambwira ngo arasura kandi yirangareho ku buryo afite umwanya wo gukora inshingano ziwe yahawe n'abamukuriye ku rwego rw'igihugu asure kandi apigane n'ibindi nabo turabumva ariko mu by'ukuri urebye wasanga kominote ifite crise ingaruka za crise ya leadership zigenda zikora kuri buri domaine yose nari mvuze ku rwego rw'abasirikare n'abapolisi bose barengeje imyaka 50 none tarikirite mihayiko abana batoya bari muri twigwaneho nibo twakagombye gufata nk'abasirikare ariko abakuru kuko bafite imbaraga bazishora mu kubarwanya tumva kera ahari ikibazo aho ugaruke kandi ugerega no mu kibazo nyamukuru turi bande turi minorite aho ori ni ukuvuga turi minorite banyamuke kandi binkehwa bashobora kwibagirana mu myaka itari myinshi ufate bakeya basigaye ruguru bamaze kwicanga n'abandi banyamahanga abandi bose banyanyagiye mu nkambi mu bihugu z'abaturanyi abandi ko baraja mu bihugu z'abazungu so abana bacu ukambwira ngo ejo n'ejo bundi ni iyihe ideoloji baha bahungana bicaranye ni umurongo we baba bakurikiza kugira ngo tube proud ko tubafite bazashika ni bamara gushika biyentegera iyo bari usange batagiye no gushakana n'abandi kwibuka imuhira wenda bizagore kandi bitoba bigishobotse wenda navuze ko ikibazo dufite ni kimwe ni ikibazo cya crise ya leadership ikibazo cya kabiri njyewe mvuga ibindi byose ni konsekansi cyangwa se ingaruka kandi buri ngaruka ni kuri buri domaine womanuka ukagera ku rwego rwa education iho byarazambye ni uguheza nk'urugero wenda rwa hano cyangwa ipica y'abana bacu bo hanze uragenda ugasanga batinze mu nkambi bakiga bigoye wenda bigaga abandi bakora barara bashite hano yarangiza high school aho kuja kuri kaminuza akinjira mu kazi none nimba yinjiye mu kazi akazi k'amaboko akazi ko bene aka kabaye abaye ariyo generasiyo yakagombye kuzatubera ejo heza abo bantu wumva ejo hacu hazaba hasa gute nimba abato uno munsi wa none barangiza high school bakinjira muri factory icyo ni ikibazo kandi ikibazo kiremereye nuko n'ababyeyi usanga batabakangurira cyane gukomeza kuko iyo akoze akaba yokunganira umuzeyi usanga abantu bose ko turaremarema twaje hano nta murage nta tongo nta sogokuru nta data wacu nta kepfu ka ruguru iki umutungo umuntu yinjiranye muri iki gihugu ni agapapuro ka oye so uwaha wibaza rero ngo se nje ko ngiye abana zabasigiriye nibura ugatekereza no ku nzu ugatekereza n'iki aho niko dufite n'abandi badukurura hakurya uratera intambwe uje imbere gute ufite izo mbogamizi zose uri umwe noneho ukaba n'umwana yaba afite umwete ariko abana nabo bafitemo ibice nka bitatu
hari uwo kunda ishuri atarishoboye, hariho n'uwo rishobora wenda ariko ntarikunde cyangwa ntarikundishwe, ugasanga hari n'abandi babuza babakangurira yobyinjiramo ukamufasha, kuko birababaje kugira ngo tube mu bihugu bikize bifite za opportunite wigira ubuntu ariko abantu bakananirwa kwiga. Hakurya nabo abo twasize nabo barabishaka kwiga ariko ibi bigisha nazo bikabura. Iwacu baratirukana umwana no mu ma examen ngo tarifura minerevare. Mu gihe hano iyo wiga uhembwa amafaranga aruta y'umwarimu w'iwacu. Just kuba wiga kaminuza urahembwa amafaranga aruta umushahara w'umwarimu wo kuri kaminuza y'iwacu. Still abantu ntibabishaka. Nari mvuze muri domaine ya education. Kandi noneho ugere no muri domaine ya culture. Ubu ngubu ubwoko nta muco wa kirazi n'indangagaciro z'ubupfura no kwanga umugayo ko zagenda zimanuka zishira, mbese ziturangiriraho bitewe nyine n'izo twaciyemo z'izo z'ubwo bwicanyi bwo kwangara bwo kutaba iwacu no gufata imico y'abandi kugenda n'aho twagakiriye mu matorero. Amatorero ntafite ipica y'ubumwe, aho uzasanga abanyamurenge ijana uzasanga hari amatorero wenda nk'icumi. Icyo kera ni ikimenyetso kigaragaza ko ubumwe bwacu buba bugenda buyoyoka. Ikindi ugasanga umubare w'abapasiteri kurazamuka cyane kuruta umubare w'abakizwa bakabatizwa. Urebye wakwibaza ute se amaherezo y'iryo torero yo azabiri azaba yahe, ukamanuka mu madomene yose ukagera no muri za mituwalite. Jewe uko mbibona muri za mituwalite naho hari ibibazo, ariko tugiye nko muri gakondo kuba ikiriho wari umugisha wo kumva ko gakondo twakagombye kuyifata nka parlema yacu ikazi tuvotera amategeko ikayavirigariza ikayakwirakwiza mu baturage ibinyujije mu babayoboye, hanyuma iryo tegeko bikaza ari igisubizo ku bibazo kandi tukabyumvira. Urugero hari iz'amatorero adashoboye, nubwo amatorero yagiye adufasha muri zinshi, haba iterambere, haba muri ubwo bumwe, haba kwiyumvanamo no gukomeza ndangagaciro, aho ndashima yewe no kwambara no gutera ipasi ikizunguruguru cyagiye kizanwa nyine n'abakirisitu no mu makanisa ni nkabwo buyobozi. Ariko ubu nyine tuvuge nk'ikibazo cyo kwibaza ngo se ko tubaye ba nyamuke tukaba n'inkehwa tukaba twangara, kera ba data na ba sogokuru bashakaga ari bato, zaba ngombwa bashaka babiri cyangwa batatu kandi bose bakabyara kugeza baciye. None igihe tugezemo ubu ngubu ni ugushaka umwe nawe agashaka akuze kandi nabwo akavuga ngo arazara umwe cyangwa babiri. So hakaba n'ikindi cyiciro cy'abantu boba bafite babikeneye gushaka no gushakwa no kubyara benshi, ariko yareba environnement arimo akumva ntaho yabihera bikaba ngombwa ko abisubika. Kwa kunda abisubitse imyaka iraguma y'icumi usanga ageze muri 30 40 ibintu bikaba birahindutse, uwo nguwo ntakizaye. Gakondo rero yakagombye kuba inteko izirikana kazoza k'umunyamurenge, za mituwalite zose utitaye ngo bavuga rumwe cyangwa ntibavuga rumwe, tukayiremera ikigega cyo kunamenya ngo n'umukobwa wazari iwabo, tukamenya ko uwo mwana ari umunyamurenge, kandi aho kumwangaza ahubwo tumwangariza mu ishuri, tukamwangariza kurya neza, tukamwambika kuko kera aba yavutse kandi nta ruhare aba yabigizemo. Noneho ugasanga na gakondo tizi ikikora na mituwalite ta focus n'abitwa ngo ko barakosora mu buryo bw'amacakubiri. Ubundi umuntu yakagombye kunenga umuntu ukamukosora ariko kandi utamubura.
kugira ngo ejo azakunganire mu gikorwa cyawe. Naho ubundi usanga abantu bagabuye. Aho uragabuye se tuvuge nk'amahoro na mituweli tena urugero. Ni kakujya kuri kwimbwa n'injangwe. Ni abanyamurenge daboro bose batuye hamwe ariko ntibavuga rumwe. Ugasanga abandi ko barakritika RCD. RCD ni ryari zoba histoire. Bagiye bakritika Adamu na Eva na ya nzoka nimba bakeneye kuja mu mateka. Aho ikindi wowe uri hanze abandi bari mu gihugu. So warebze uko bitunganya mu buryo bwiza ukavuga uti reka dukosore iki n'iki ariko kandi ugaragaza isura yo kuvuga ngo nuriya ntitwokorane. Après tout position yiwe naho ari aba agifite icyo yakunganira mu cyerekezo cyawe. Hakaba rero hakenewe ko tumenya ngo se ibyo duhuriye n'ibyo dupfa n'ibyo dupfana niki kigomba gufata umwanya wa mbere. Tugomba kumenya ngo twese ingorane twahura n'intambara twahura n'ibibazo bijyanye n'igiti cy'umuntu n'umuryango wiwe n'inyungu za politiki n'iki tugomba kumenya ngo ibyo ngibyo ni iza kabiri. Umunyamurenge niwe ufite umwanya wa mbere kuko turi bakeya banzwe n'ab'Imana yaduhaye ngo duturane mu gihugu n'igihugu cyose noneho bamara kutwanga bakaba bakinguye irembo ry'akarere kuboneraho akaryo ko kudukoreraho imishinga ko kure kwambukiraho n'icyo badukorera ku nyungu zabo Steve edere n'impunzi yacu. Birababaje kugira ngo umuntu akwice ruguru muturanyi nucika ku icumu afate ibyawe abigurishe abigure mu intwaro aziguhigishe nurenga n'umupaka ugiye mu kindi gihugu aho uri wahungiye bene wabo kuko bazi ko ari twe turengana usange biyitiriye abanyamurenge arasuye kandi awugeze araje ageze hano abayeho neza ariko warumva bene ako karengane ni ukuvuga ngo n'impunzi zacu ni igishoro kinini aho basuhuki mu bihugu z'abandi. Uno munsi wa none wavuga ngo urafunga ziriya kambi hari ibihugu bitakwemere bafasha abanyagihugu bangahe ni bangahe babihemberwa izo za bije zabo muri minisiteri ziri in charge usanga ari ibintu bingana gute. Rero twakagombye guhaguruka dushakamo ibisubizo byacu twenyine ubwacu kandi ubu ngubu sibwo dukenye kurusha mbere. Sinzi mwebwe uko muzumva nk'abanyamakuru n'abo musanzwe muganira. Urakoze cyane. Ukomoje ku bintu byinshi ariko wenda nitubona umwanya tuzagenda tuganira kimwe kimwe. Birashoboka ko tutogira ubuyobozi bwiza bw'igihugu ariko muri kominote yacu dufite ubuyobozi ko hari icogira ko byogira icyo bitanga. Abantu benshi bashobora kuvuga ati tudafite ubuyobozi bw'igihugu ibindi byose twakora ni ubusa. Ubona iyo tuza kuba dufite abayobozi bo muri kominote yacu kuko udefinisha umuyobozi mu gihe leta itoba ifite ubuyobozi hari icokorwa cyangwa se hari ibitokwangirika. Kimwe mu mbogamizi nini tugenda duhura nazo muri ibi bihe ni uko usanga stile umunyamurenge yikoreye ibibazo leta yakagombye kwikorera ariko nabwo ugasanga biraturemerereye rimwe na rimwe ubundi ugasanga ntibiri muri kompetanse zacu bigatuma tudatora. Reka nguheze urugero muri 1994 igihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda abanyamurenge babiguyeho barishwe bazira uko basa bakabuza n'abanyarwanda. I Burundi igihe Chandadaye apfuye abanyamurenge bigishaga abana b'Abahutu ruguru babazi ko ari Abakongomani barabafataga bakabica
twafashije abantu benshi ariko ibyo byari nyine noneho biragenda bishira muri 2024 ukwezi kwa munani ku minsi 13 abantu noneho bari abanyamurenga ariko bari mu maboko ya UN barishwa bamaze kwicwa twakagombye gushiraho urubanza ariko mukuri nza numva ngo mu mategeko abayize ni nkaho igihugu aricyo cyakagombye kurega kuko hari abantu babyiyemereye kandi ni abakozi baragororewe mu Burundi noneho intege nke zacu njewe nicara nkondana hari umugabo witwa Albert Einstein cyangwa Albert Einstein yaravuze ngo nta busazi bundi bubaho busa no kubona abantu bamwe bakora ibintu uburyo bumwe igihe cyose barangiza bakitega ko bazobona impinduka zitandukanye nizo bababona ubunyi ni ukuvuga ikintu tuba dukora gusa mu kwa munani ni ukuransa flyer na topic ibihe byose ni ukuvuga ni ba bantu bamwe bicara bakora ibintu mu buryo bumwe igihe cyose barangiza ubona ukambwira ngo iyo flyer izogeza umuntu irahe utwo tuntu ni dutoya ikindi u Burundi bwakagombye kuduha impozamarira k'igihugu ndibuka ejo bundi niho nategereye amakuru hari igihe abakinnyi ba Olympique bigeze kwicirwa mu Budage birababaje icyo gihe Israel yari itegetswe n'umudamu witwa nimba ari Golda Meir noneho bari bagiye nyine mu mikino ya Olympique barabashimuta bariya babo b'abapalestiniya nyine b'ibyihebe noneho barangije baravuga ngo bagurane n'imfungwa zabo baratinzeho gatoya nyine kugira ngo bemere kuganira igihe baba bazuyaza bose baba barabishe bamaze kubica rero kuko biciwe mu Budage ejo bundi niho numvise bavuga ngo amafaranga y'indishyi y'akababaro ya nyuma barayatanga ariko abayahudi kuko ari abagabo bahise bashyiraho gahunda ivuga ngo mbese umujinya operasiyo yitiriwe umujinya wi Wrath of God baravuga ngo uwabigizemo uruhare wese batitaye aho ari hose nuko yaba n'imbaraga yaba afite zose n'igihe bizafata cyose ku kiguzi icyo ari cyo cyose uwo nguwo azabanze aze ku isi wa nyuma bamutoye ejo bundi ndagira ngo muri za Lebanoni wa nyuma muri izo operasiyo kandi bidashakusha noneho nkavuga ngo ese ijambo rya mbere hari ibyo tunenga twebwe dushoboye tudakora kandi bitureba ku rugero rutoya ni uguheza hari abana b'abanyamurenge benshi bashoboye ishuri cyane ku rwego rwiza ariko sintekereza ko dufite tugarukaga ku muco w'ikinyabupfura n'indangagaciro kuko turagenda dukora ku bintu bimwe n'ibindi sintekereza ko hari umuntu w'umugabo utekereza akavuga ngo ubwo umwana wa kanaka ashoboye ishuri ariko uwanje akaba atiga kandi atarishoboye wenda reka mfate aya mafaranga nashore muri uriya mwana ku nyungu z'umunyamurenge n'akazoza ka sosiyete azaba aribo niba keya cyane ariko numvise hariho n'abandi banyamurenge bazima ndashimira umwana bita Shuka Bagaza atuye muri Australia umwana namenye amakuru yiwe nzakurikirana utuntu duto duto ariko kandi tumininga lot muri understanding zanje hari umwana w'impunzi w'umunyamurenge muri Kenya wagize amanota mu isomo ryiwe ya 9 abu wa kabiri ku rwego rw'igihugu nta wundi muntu wabwiye uwo witwa Bagaza wo muri Australia yari kuyamenya amakuru arangije aravuga ati okay reka mushake ahamagara se kuri telefoni amakuru bambwiye ni ukuri
umwana yatsindanye amanota meza, yego, okay, ngaho umwaka wose mwimenye. Imana ishimwe ko umwaka warangiye neza agatsinda, naje Imana ingirira neza, naje ndabaterura mbatereka muri Australia. Yabikaneza twari kuvuga ngo Imana ishimwe. Ariko na aho turi hose twoshimira Imana. Urumva abantu batangiye kugenda barenga imbibi, barenga inzego z'umwacu, barenga inzego za bene wacu, akumva gusa ahantu hari umuntu akamugirira neza kuko ari umunyamurenge atitaye abo bose tuvuga ta shukangira ngo ni Umurundi tahahuriye n'abo bana, nanjye ndi umunyabyinshi tahahuriye n'abo bana, si umwishwa wacu, si umukwe wacu, si mwene wacu ta. Urebye ariko nizo dushaka gukangurira abantu ngo dukomeze. Hari abantu baza bambabaza akaba yari umunyabwenge cyane, yarangiza akaga no kubuza ubushobozi, kandi hari abantu benshi baryamye ku bushobozi ngo babyutsa bukabigisha kandi bakarangiza. Aho ngaho niho generasiyo y'ubu itandukaniye n'imfura za kera. Uzasaza bafite imyaka 80, je hari uwo duturanye hano muri Australia yarambwiye ngo higeze kubona umugabo bita Muganwa ngo ahagenda muri plane abaza abana b'abanyamurenge bo bafite ibibazo ku ishuri, agenda yishura ati yari kwambaza ati se Muganwa aracyabaho? Ndabona Muganwa yapfuye kera nahitanywe na mine muri Murehe. Urumva abasaza b'iwacu wana munyamakuru, umbwire izo ndangagaciro zizotugeraho acagoranye, ariko nidukomeza kuvuga tukabisubiramo inshuro nyinshi, ku bantu 100 havemo icumi, cyangwa ku bantu 10 havemo babiri, abo babiri bazabyutsa ibitekerezo byiza biri mu bantu biryamye, tugere aho twiyubaka kandi twubake n'ubwoko. Ni ukuri birababaje cyane. Urebye nkaho navuga ngo imfatiro zacu zose zagiye zisengwa mu madomini yose, kugeza n'abanyabwenge twari dufite babakire. Kambanze mbifurize iruhuko ridashira, sinovuga ntabatekerejeho, ubu ngubu ntibakiriho. Nzanibuka nka Injeniyeri Gapusi, ugende ugere kwa Professor Kigabo Thomas, ugende ugere kwa Jonas Muragizi, Dr. Jonas, ejo bundi ukagenda ukagera no ku bandi bari bafite amarisa abanyabwenge, guhera kuri bajya baguye mu ndege mu Minembwe ukagera kuri abo bandi bose. Noneho umuntu yo kwibaza ngo ese ubu ninde dufite wo kwirukirwa iwacu? Ahubwo reka mbaze n'abazadukurikirana kuri iki kiganiro bakumva iyi topic tukaba tugeze kuri iyi sije, ndasaba ngo dushake titre tuyishakire na nyirayo, nimba tuyita umwishingizi w'ubwoko iyo titre, ariko umuntu amenye ngo umugezeho nabona wenda igisubizo kangweze ipica toya uko ba data na basokuru bari bameze. Zumva bavuga umugabo witwa Duda, zanumva bavuga ngo hari umugabo wagiye kumusaba inka yo gusaka, shikaramubwira ati ngiri yo gusaka, ariko se wabuze iyo gusaka ufite iyo gukamira abana? Wapi, arayimuhaye. Wamare kuzimuha zombi, wa mugabo aramubwira ati nyamara abakene turaziranye, sinzi aho nseruka mugenzi wanjye, tuzadufatikanya kuririra hamwe, tuganya hamwe, dusangiye ibibazo. N'ubu aramubwira ati okay, si ngombwa kumubwira, genda ufate n'iriya yindi nayo umushire, muzashike kamira abana. Murabi naje ngo murabi emase, urumva muri iki gihe abo bantu turabafite. Niki kibura noneho kugira ngo abo niki cyabuze muri abo bantu? Ni leadership, niki cyabaye? Ubundi iyo hariho crise ya leadership ibintu byose birayangara mu Kirundi, ugasanga umuntu wese karireba aho kureba
mugenzi we cyangwa ngo arebe ubwoko. Iyo ni nayo karite y'umurideri. Ijambo rya mbere aza areba ibimufitiye inyungu akabigaya akareba akabikompara n'izo yogeza ku nyungu za benshi. Noneho ugasanga iyo abantu bari muri crise ya leadership nico gihuza usanga abadokiteri bize bagasanga aho ntacu bamariye bene wabo. Utekereze n'ubu ngubu uwobaza ngo ese umuntu wanditse timeline y'ibibazo byacu twaciyemo nidushaka duhere ku munsi wa Kawaza, intambara yatangiye yari ya Kawaza none igeze kuri EAC, siko zagenze? Tiwaro muri 2017 izari zose mwarakurikiranaga, itangiye hari ya kukanibura cyangwa iriya kugeregere ndavuga 1936 irangiye ikwira igihugu cyose ikuyeho mu buto. Rero ubundi nditangira hariya mu mikarati ari yitirirwa Kawaza, automatically umunsi bavuze ngo yapfuye niwo munsi bari ab'i Burundi batangiye gutwika amazu. Noneho umuntu akibaza bari bazi ko Kawaza azopfa kugira ngo batangire batwike amazu batiriwe nta segonde yaciyeho, ni nk'aho bari hari habuze imbaga. None intambara igeze ahiva kumuhana n'uwundi ikagera ku gihugu n'ikindi, none igeze kuri EAC abantu bari mu minembwe. Ubu ni ingabo uwo kubaza ngo nimumpa agatabo kanditseho inkuru z'amaevenema yose uko akurikirana. Dufite abarimu, dufite abadokiteri, dufite ubu nyine dufite ba profesa, uzasanga nta n'uwahanditse. Wenda dukeya tuturi kodi turi muri telefone bazana indi yiruta ya indi swati ramenetse bikarangira mutu audio ngaho mbwira iyo cyangwa iyo domain iyo icagi usanga umwarimu wabyigiye z'umwuga atoje kwigisha abana bacu. Twakagombye kugira n'ishuri nimba ari muri Kenya, nimba ari mu Burundi, nimba ari mu Rwanda, tugashyiraho gahunda abarimu tukaza tubarihira bakagenda bakigisha abana bagatsindana amanota meza. Aho baba ari bajya basigaye ruguru nta mwana n'umwe cyangwa umwarimu wakagombye kugira ikibazo cyo guhemba. Abana bose bakagombye kugira uburenganzira bwo kwiga, ahasigaye twebwe turino tugapigana n'imishahara y'abarimu. Urumva ariko ninde ubivuga? But the more tukomeza kubirepeta nk'uko duha tubivuga, ndabizi ko bishobora kugirira umuntu umwe umumaro, bigatuma n'undi yareberaho wenda agakora. Bizagenda bigeraho abantu bahembuka batangire batekereze kubifitiye benshi umumaro. Tuvuge nk'igihombo cy'abantu bari mu nkambi, usanga umuntu atinze mu nkambi ahamaze imyaka 10-15 arahabyariye abana ntibabiga primaire cyangwa ko bariga nabi secondaire, nuko abandi bagira igihe bagakomeza secondaire ugasanga abatumye mu mirimo niba agiye kuzunguza kugira ngo ninjoro babone icyo bafungura. Ariko yaba gakondo yarihagurutse ngo ifate inshingano zayo imenye ibibazo bya komunote, kuko hari ubukangurambaga bwakorwa na gakondo njewe ntokora. Ku rugero sinovuga ngo ubwo umubare w'abanyamurenge ukamije gukomeza kuba mutoya, sinovuga ngo tubwire abantu ngo babyare bagere kuri levo yindi cyangwa ngo bashake babiri. Muri Eritrea ejo bundi baricaye parlema iravuga ngo dukurikije ibibazo by'intambara turimo tugakurikiza n'impfu zugarije abasore n'igisirikare uko yakigenda, twemereje tuvose itegeko risaba ko nibura umugabo umwe agomba kugira abagore babiri cyangwa batatu. Muri Korea baza bagera igihe bakavuga ngo umukobwa wese w'umukorera utarashaka natahe. Twareze dusanga mu myaka 40-50
population yaba yaragabanutse abyara umwana umwe namara agende leta izamurera anguheza urundi rugero Kenyatta ise w'uyu Kenyatta uhari wa Uhuru nabaye muri Kenya ariko sa makuru yanditse nosoma mu gitabo ni ibintu twabaga tuganira n'abantu n'abandi akavuga bakatubwira ngo yari yarabwiye bene wabo babagikuyu ngo azobakorera ibintu bitatu byiza bikomeye ariko badashobora kubona wenda ko ari byiza icambere kubirukana mu myanya y'ubuyobozi bati kuko mu buyobozi sino harunda bene wacu kahi igihugu ari icacu twenyine tugomba gusaranganya ico ni kimwe muzapotea ariko mbahishe mu mashuri igihe muzorangiriza ntakibaho kriteri zizobazamura zibaha imyanya yose mwifuza ica kabiri nzobakebera ubutaka kuko isamba hiri umenya nyirayo ari uko ureba ibyangombwa ibindi ni amakuru tiwo bihagararaho ica gatatu muri babi ku isura urumva wa kimana yahaye abakongomani umugisha wo kubana n'abanyamurenge bo kubamara isoni no kubakura mu isoni kugira ngo igihugu kigire isura yo kuba gituwemo n'abantu barangize bo bakumva ari opportunity yo kubica Kenyatta yaravuze ngo ntabwo muri beza ku isura wa abagikuru kandi Imana yabaturanye yabahaye abaturanyi beza aba baborana aba basomali abanyetiyopiya bariya bose ba bagirana amasano nabo bagiye bakategenza mugende mu bashaka umukobwa mwiza wese azagwanirwa n'umukire icyo gihe muzoza kwisanga mwara mudomini ariko ikintu mbashiriyeho cy'itegeko umukobwa wese nazoza gutaha azabanza asiga umwana iwa n'ubu ngubu n'ubu ubanza uwo muco warakomeye umukobwa wese w'umugiye ko yazanira gutaha yasize umwana ni ukurangiza high school agasiga umwana iwabo akabona gutaha arangije anashiraho n'itegeko umukobwa nananirana n'umugabo abana bazaba umugabo so ubu nyine tuvugana population y'abagikuyu ni half ya population yose y'igihugu so uwo bavuze ngo bavote bene umuntu avote n'abakwe babo uwo batotambutsa ninde ikibazo kinini dufite navuze ko ari ikibazo cya crise ya leadership ta muri dere turabona ukunda ubwoko ngo tumurebere ku bikorwa bifatika remezo yashize iwacu yes mu mateka muri histoire mu bitabo bariya ba kubitiye salute muri histoire baratuzamuye bagaragaza inzego twavuye ku bupita turenga ku president ariko se uvuye ku nka isanzwe wageze ku inzungu uvuye ku kiraro cy'ibiti bibiri wageze ku kiraro cyubatse gute uvuye ku nzu ya nyakatsi ugeze ku yihe uvuye mu ku gatara k'ikoroboyi ubu dufite ayahe matara so none gerageza nawe kumfasha wa uhuze umuri dere n'ibikorwa by'iwacu noneho uravanamo resulta zikugaragariza ko dufite abari dere cyangwa ari ntabo ati nawe nta muri dere turabona ariko arabitse samuweya ko turamushaka reka dukomeze tuvuge ngo muri ibi bibazo byose n'iryo fumbire riza ritegwa mu bitekerezo bizara umurideri nyawe nyakuri umurideri uheba inyungu ze agashyira imbere inyungu z'ubwoko kandi akabiharanira atitaye ku bizamubangamira uko bizaba bisa kose n'imbaraga byuzana zose zaba bisaba n'ubugingo bwiwe aba yariyemeje no gupfa ariko ikintu kibabaje kiteye n'isoni wo kugira ngo kora lisite y'abantu bose mwigane mwabaye urungana batakibaho nta n'aho bahuriye n'abariho abapfuye nibo benshi noneho ibazega ayo maraso yose yamenekeye abana bacu bose bagiye bapfa guhera 90 bagwa mu nkotanyi
ukagarukano na nsisi bakuraho mubuto ukagarukano na ntwi igihe cya kabiri none bageze uyu munsi wa none uwo tubaza ngo se ikiguzi mwaka n'inyungu mwabo nimubishyire ku munzani twovuga ko twakuye mu isi igituma rero tugira dukomeza gukora cyane twibwira ko duha dukora cyane ariko ibibazo bigakomeza kuba bibi cyane keka kuko twicara dukora ibintu mu buryo bumwe igihe cyose tudahindura twarangiza tukumva ko tuzabona impinduka cyangwa dushakira ibisubizo aho bitari hari umugabo umwe muri bajya b'iwacu baragiraga inka bahagaze babahaza cyane ugasanga kandi ari abungeri bene wacu noneho umugabo umwe yirirwa ashaka inka bamubwiye ngo hari inka yagiyeyerera yabyaye none ugende wowe wirirwa uyishaka waba nimugoroba wataha atayibonye shebuja aramukankamira cyane aramubwira ati ni gute wiriwe ushaka umunsi wose ugataha aramubwira ngo ni ukuri ngo ntaho ntageze ngo ukuye gusa ngo aho iri atari ku handi hose nagerageza naho ubundi turimo kugerageza gushakira ibisubizo hirya no hino ukuye aho birambitse aho birambitse ni hehe ni mu mutima ni mu mitima yacu umunsi tuzemera kuba umwe tukemera guhura no guhuza tukemera guhinduka no guhindukira tukemera kurambika inyungu zacu zitureba bwite tukunamuka tukareba ku bwoko mbere imbere mu myaka 20 iri imbere 50 iri imbere 100 iri imbere bizaba bimeze gute nico rero ntekereza ko dufasha kuko duhuye tukaba umwe tugahuza n'intambara ntizizohagarara intambara zizahoraho kandi na kera zahozeho ariko itandukaniro ryizatera n'izubu ni uko kera bazirwaniraga hamwe kandi si uko izuba rizo ziremereye kuruta zituye kuri ba data na basokuru kera zari zimwe ariko ibo bakazirwana ari umwe naho ubu nyine uri mu busanga umwe kararwana murumuna we ari mu rundi ruhande ise pande so muzatsinda gute mureke rero tugerageze gukangurira abantu aho umuntu ari hose icyo akora cyose mute icyo cyose twumve ko turi umwe kandi tugomba gushyira inyungu z'ubwoko imbere kandi n'ubushobozi bwacu tubuhuze tuboriyante aho bugirira umumaro w'ubwoko kaba ni ukwifuza ko na gakondo ihumuka ikamenya inshingano zayo na za mituwaliti zikayiyobora ibe parilema izisohora amategeko ishyireho itegeko ku rugero bavuge ngo guhera none nta muntu uzongera gukwa turi impunzi inka zarashize dushyizeho itegeko nka gakondo n'inka imwe ikimenyetso ibirongoranywa bizaboneka bitaboneka uriya uzoba agiye gukora ubukwe aza agenda yiyaranje areba uko abaho ariko urambwira ngo ni gute umuntu w'impunzi azoza avuga ngo arakwa inka 10 mu mafaranga y'amadolari y'amanyamerika wenda utuye muri Canada doesn't make sense at all ibyo bintu ni ibiki umuntu acumbitse umuntu ntashoboye no kuyishura ariko ngo source ya income yiwe ngo ni urubuga gusa nobabwira ko muri sociology hari ikintu bita social capital social capital ni umutungo w'abantu uruta ibintu icyo turacemera ariko niba dukoreshe mu bintu birambye mu kasho y'abana dushobora no kubaka ibitaro kugira ngo turamire ababyeyi bapfa bibaruka badushyire mu bintu bisobanutse ariko apana gutapanya usanga umuntu ngo afite bije y'ibihumbi 500 ibihumbi 20 by'amadolari utabifite wazongera gute gakondo rero nimutwumve
mudusabe contribution. Ni hahandi wavuze muri introduction ko ufasha abanyamurenge bose bari muri diaspora ugasaba umunyamurenge urudorari rumwe twohambira kugeza hafi miliyoni ibihumbi magana noneho umuntu ashobora kubona ijana ku kwezi. Icyo tutakora ubu nyine ni uwo tutahagurutsa wagende he yige ninde umwanzi tutubwira ngo sigaho nyabuna renze izuba yatwakira kera yakwakiriye ukamugeraho ukamubwira ukamutakira baza bavuga ngo amaboko mbese ataka ntatemwa usize ko aba yatemwa ariko twagerageza muri make ikisi cyo gihe cyo gukena cyane kuruta avuye hasa generasiyo ihari y'abasore ubu nyine nitegura generasiyo izaza wenda ariko nabivuga ariko hari hasa nkaho hariho opportunity cyangwa se uburyo bwiza bwari gufavoriza abo bayobozi bacu kuba bokundisha abasore igihugu kwiga kuko ari ubivuze umuco n'ibindi kibyo ngibyo ariko iyo ubona abasore bahura abakaba abo gatumye bahura cyangwa se abo kabahuje bakabinjiramo bakabateza kutumvikana abasore batoya bahamagara abantu bakuru b'abayobozi ati se mwifuza iki kugira ngo duhure dukorere hamwe atoyaye mugende mukore ukwanyu natwe tuzokora ukwacu ugasanga ibintu bisa nkaho ari nk'amacakubiri cyangwa se biba biva mu bantu bakuru kurusha mu bantu batoya ndagira ngo noneho ugire icyo utanga cyangwa se igitekerezo utanga tugana ku musozo cyane cyane ubwira abayobozi hari akantu nigeze gusoma mu Rwanda kavuga ngo ufate umwana wese nk'uwawe sivyo wenda apa gusa sinzi nimba bikora ariko byonyine kuba baranabitekereje ndabishima ijambo rya mbere urubyiruko ni mwebwe ejo hacu hakomeye kandi heza ijambo rya kabiri ababyeyi abantu bakuru bafite nyine influence bafite imbaraga ariko ko zirashira uratinda ku muntu w'imyaka 45 55 67 80 utegereza ko azokumarira iki iciza rero ibanga ryo gutsinda ni irihe ni igihe inama nziza z'abakuze z'ababyeyi zuzuzanya n'imbaraga z'urubyiruko je nkavuga ngo abasore nimuze mureke guhugira mu mafaranga mwunamuke muje mu masomo kandi mwige mu madomene azatugirira umumaro obezwe n'igisirikare n'igipolisi mu madomene yose y'igisirikare mwinjire igihe nikigera muzakenerwa iwanyu ijambo rya kabiri amafaranga ntagira igihe cyose ushaka amafaranga urayabona ariko nta muntu uriga ngo ubumenyi ngo mumuhemukire bunanirwa kumwitura nuvuga ngo abatoya mushyireho umwete natwe abakuru bose se kuko bose bumva ibintu cyo kimwe ku buryo bumva ko bagomba kuzita abantu batoya kandi aribo bafitemo imbaraga ari nabo tubonamo ejo ahubwo we have to invest muri mwe tugomba ibyo dufite byose bizakagombye kuba ari ibyanyu bwaba ari ubumenyi bwaba ari ubutunzi bwaba ari inama ibintu byose dufite ni ibyanyu nimutubwire ahubwo turabasanga kugira ngo tuinvestise muri mwe nimba uzaba wunamye muri factory urumva binyankuraje ni ukuri kugira ngo nyemvesise muri wowe so uzaproduzaga nyine ibintu uha ukora ariko nimureke dufatikanye twese tuidentifie abantu bakunze ishuri kandi bashoboye bashaka kwiga amadomene ya yandi y'ingirakamaro igihe kirambye kuko hari ibintu ushobora kwiga
hano nahuye n'umugabo umwe birashekeje ariko kandi birababaje. Arambwira ngo yize ibintu bya photography, ariga arangiza bachelor degree kuri kaminuza. Noneho ukeye iterambere riraje risanga izo bari bararuhiye telefone kirabikora bitagora biba birarangiye. Donc ya diplome yo nta arambwira ngo nta kamaro nakamwe igifite muri iki gihe. Igifite umumaro ni nuko asura kandi ku ishuri agatangira noneho kwiga faculty izamuha ubumenyi amenya ko azapfa akabusiga ariko butazaba expire kubera igihe. Turasaba ko abana ni ukuri batwumva, si ko abantu bose bazabagendera inama mbi. Ikindi kandi ibyo tuzaba tubabwira mukumva bidahwitse muzo mwongera musiguze uvuga ariko ibyo ngibyo muha muvuga ibyo okay, reka tubaze abandi nabo bari ahandi tugire n'ama workshop tugire ushobora no gutegura ikiganiro mukagishyira online tugatumira haracyariho abantu bazima, haracyariho ababyeyi bakicumva, haracyariho abumva ko batariheba bagifite impinduka muri bo kandi bashaka kuzisingiriza abana, hariho abafite ubumenyi runaka mukreye urumva nkubungubu ko turaganira nk'ibi ngibi njewe wabimpa sinamenya aho mbihera ariko ikiganiro kizatambuka. Reka rero tuvuge ngo abazatwumva bose cyane cyane njewe ndavuga hejuru y'urubyiruko, nyamuneka nimba hari umwana uri mu nkambi ariko ashoboye ishuri noneho reka mvuge ngo nimba abandi batanabikoze basi uzandike kuri Rugaruza Jerome @yahoo.com umbwire ayo makuru ndebe ko natwerera ku giti cyane. Ariko umwana ushoboye ishuri wese cyane cyane abikora ku nyungu z'ejo hacu twese tugomba kumushigikira. Urubyiruko mukanguke kandi mudufashe kubafasha. Tukunze kuganira n'abasore bakatubwira ati ikibazo dufite ni turabura ideoloji yo gukunda igihugu. Hafi bose ati njewe navukiye i Rwanda muri Congo Simpazi, undi ati njewe navukiye i Burundi yabana sindagira no ku mupaka wa Congo. Ati rero dukeneye amahugurwa, dukeneye guhura kw'abasore. Ati rero iyo tugerageje gufata abasore bo muri Canada n'abasore bo muri Amerika ndetse nabo muri Australia ngo duhure, babanda ahubwo bagashishikarije abasore guhura nibo noneho bahita batera abasore ati bano bantu ndimo bitabe abanga bagiye guca mu bwoko kandi kwarugura kw'abasore ngo baganire noneho bahabwe ideoloji yo gukunda igihugu. Ati rero ikibazo rero dufite nabo ngabo babayobozi basenya abasore kandi aribo bakagombye guhuza abasore. Mu gihe abasore rero bakozi iyo babaga iyo bwabaga bagashaka ifaranga bagashaka umwanya ngo bahure baganire babandi bakabakundishije igihugu, nibo baba aba mbere mu kubangisha igihugu. Icyo gihe none abasore bazobyitwaremo gute? None ntabwo umuntu yoyobe umujyanama mubi kandi umusore nawe udashoboye kwanga inama mbi I think ko ubwo busore bwiwe niba ahandi muri biriya zavuga ngo muto asuza ara ujyana wako ntabwo buba bwakagera ku rwego rukwiriyewe. Abeza barahari kandi batanga n'inama nziza, ababyeyi bari ready kubategera no kubumva no kubagira inama nziza badafite aho babogamiye. Hasigaye umuntu nimba yumva ko guhuza urubyiruko no kuganira bibangamira umushinga wiwe cyangwa itsinda arimo, azamubwira ngo inyungu z'umunyamurenge zirenze z'itsinda ryawe, bitaye ngo uri muri mituwaliti cyangwa ngo uri muri mahoro cyangwa ngo uri muri iki n'iki, twebwe turi abana b'abanyamurenge batekereza kazoza y'umunyamurenge. Dufite kuzabaho n'ababwira ngo twebwe abantu batoya bafite kuzabaho n'imyaka nka 50 60%
abo bahababangamira none batakiriho. So icyo gihe ibibazo muzaba musigaranye hari uzozuka aze kubibakemurira, yarashaje. Ni mwebwe mugomba kudufasha kubafasha, ariko kandi nitubwira ngo tubabangamire muza mugisha inama ababyeyi batandukanye, muduhamagare hirya no hino. Gukundisha umuntu igihugu ntibisaba ubukangurambaga. Ni nka kwa kundi umubiri wawe bidasaba kuwitaho ngo bagukangurire ngo urabyuka mu gitondo cyangwa urarya ngo uje kwiborosa mbere yo kujya kuryama, ngo ugomba kufura umwenda. Iwacu ni umubyeyi gakondo y'iwacu, tugomba kuyitaho nka kwa kundi umuntu yitaho iwe ubwe, n'undi muntu uhakubereye ukamwitaho kuko akubereye aho utari. Rero kuhakunda numva njewe nta muntu wabwira umuntu ngo kunda so cyangwa kunda nyoko ngo umukorere ibyo asabwa. Ibyo ni itegeko kera, uzuvuka uri muri uwo mwenda. Kumbwira ngo wavukiye mu Rwanda sawa, warahavukiye ariko si iwanyu, iwanyu ni iwacu. Akaregwa mu yindi famiye, iyo ngiyo ibitsimbuye automatically, ntabwo ibitsimbuye. Urakoze cyane. Rugaruza, turagushimiye kuba witabye Muhira TV. Reka tuguhe uyu mwanya, haba ari icyo ntakubajije, haba n'ikindi kijanye out iyi topic cyangwa se kitajanye n'iki kiganiro, reka nguheze uyu mwanya ugire icyo ubwira abadukurikiye, nimba ari ikindi warenza kuzumaze kutubwira dusoza ikiganiro. Ya, mu gusoza ikiganiro nakangurira abantu bari hirya no hino mu makambi ko bwa bumwe bwacu twavugaga twokwishyira hamwe icyo kibazo twagikemura. Muri Canada hari inzira zafungutse z'abantu bangahe batanu bishyira hamwe mugafasha umuntu, muzabikore mutitaye ngo ni uwo mwanya. Muri Australia natwe byarabaye, je novuga ko ariho bikiba kuko bagiye kubikopa muri Canada. Inzira ubu ni nyabagendwa, narabigaragaje birakunda kahenda, ariko umuntu wese uri kwinjira ama kondisiyo y'uburefuje mbivuze hano, ni amafaranga wishura muri leta bakaguha resi, ugashaka abakwishingira kuzakubonera imirimo no kukwakira no kugufasha kubona amashuri y'abana n'ibindi. Mu mezi 12 ukibeshaho, asigaye ugasimbuka ako kabande kagoranye. Ku bari muri Kenya nababwira iki, twafunguye ishuri ry'icyongereza kugira ngo dufashe abantu bari kwiga gutakaza igihe, nibagera hanze ntibakaza bafata umwanya kandi wo kongera kwiga cyangwa bananirwa kubona ikibacisha mu nzira. Rero ishuri riri Kasarani, nanone mwadukontakta tukabaha orienta mukiga. Ku babyeyi b'abapfakazi bakeneye kwiga imyuga yo kwifasha, iryo shuri ryitwa Tabita African Business School. Ryatangiye ari Tabita, ishuri ryo kwigisha abapfakazi kudoda no kwifasha. Ubu ngubu ko riragenda ryiyagura mu mabranche atandukanye. Ni ukuvuga ngo zose bikorwa under Global Alliance for Peace, GAP. Dufasha urubyiruko mu mishinga itandukanye kugira ngo bifashe. Ntabyo ubuntu, ntabyo ubusa, ni ukuguheza ukagaragaza uko uzifasha ukiteza imbere, byaba na ngombwa nawe baguhaye ukayagarura kugira ngo uhabwe ubundi. Ndatekereza ko ibyo ngibyo arizo tutari twavuze, kandi abatwumva bakwiha amakondisiyo y'ubuhunzi, ukaba ufite imyaka iri munsi ya 50, hari fomu naguha ukayuzuza, ukaba ufite umuntu ushobora kukwishingira hano mu gihugu, akaba yakwishyurira amafaranga asabwa famiye y'abantu batandatu ibihumbi hafi 60, babiri za 30, bane, urumva nyine ko ari hagati aho ngaho. Kubisobanura bihagije, nanone mu
mwakwandika kuri rugaruza jerome aerobase@yahoo.com nibura ahubwo kugafatikanya gukemura izo dushoboye kugira ngo ejo abana bacu azarusheho kubahereza amakosa. Urakoze cyane. Rugaruza turagushimiye, twizere ko twumvishe ko hari ibintu byinshi tugomba kuganira, ufite ibintu byinshi twari wagiye ukomozaho, bijanye n'uburezi, bijanye n'umuco, bijanye na leadership n'ibindi. Wende umwanya n'udukundira, tuzagenda duha, tuzagutumira ugende noneho tuganira kuri buri kimwe kimwe, ugende uduha ibitekerezo ndetse n'ibyo abantu bakora. Rero tukaba tugushimiye, ngira ngo twosoze ikiganiro. Murakoze cyane. Murakoze ngaho, mugire ijoro ryiza cyangwa se umunsi mwiza bitewe n'amasaha mufite iwanyu. Nshuti bavandimwe rero, reka tubashimire mwe mwabanye natwe kuva ku mwanjo, tukaba tugeze ku mwisho w'ikiganiro cyacu, tukaba tubashimiye. Rero reka tubasezerere y'intare ya Rurenza. Rero tubonane mu biganiro zacu by'ubutanga ibisanzwe. Yaguha ikirere cyose gihatsimvura kandi nkumva inkuba zikubita. Iyo mbonye umuyaguha ikirere cyose gihatsimvura kandi nkumva inkuba zikubita. Inyoni ayi ndabana bukeye izuba riyarashe abubatsi barekirane bahitemiki ibyishimo zacu byiratsama bakabihambiriye ikiro gihuza abana kiratashwe ubwo titonga batirese igitunda cy'ikinyoma kirasambuwe abavyeyi bateze amaboko yabo ingoma z'iwacu zonge kucumvikanamo abasore bazitiye urugo amagaju uzayitinde majana amagaju azafumbira imirima yacu ibiterenti bizagitererana ibihogo bizaduhira bibihumbi ahari igiseko hazaba igisabo mbonye imbyiruke zitagenze umugongo mbonye ingenza muhari itibagirana nsomye umuzingo wa nyirigoma mbonye zitagenze umugongo mbonye ingenza muhari itibagirana nsomye umuzingo wa nyiringoma umutima umbwira kwisavya cihatse I'm
imuhira TV gihari ibyo ni izi nindi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongo mani murenge kumutima ndashaka mani ibyo ubona sibyo gukina